ikaze uvuye kutumuriza mu ijambo ry'Imana kandi Imana ishimwe yuko umukuru yapfuye yizeye rero ibyiringiro byacu kuko tuzamubona kuko tuzaba semene ya mbere rero reka tubongere duhamagare bajya bari bityo batambuke bihuse uyobore mu ndirimbo imwe hanyuma dusabe porotokole hano ifunguye ibiseke kugira ngo dutange ituro ryo kunganira umuryango abari gutambuke dutambuke hanyuma twese dutanga ituro murakoze cyane ibyimana ikora biradutaza tanuwa n'ibimenyo kubiri ari kwicozi kw'ibyimana ishaka ari byo dukwiriye gukora iteraniro namwe tubahaye ikaze ngo Imana ikomeze kutugirira
kugira neza twese tugeze mu mahirwe yo gusoza gahunda ya mbere hari itangazo hari umuntu wifuje yuko ndetse gusoza icyiciro cya kabiri yashakanye n'uwitwa Nashimwe Leah
yashatse mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane babyara n'abantu umunani abuzukuru bane umuryango we wose warurizwa n'abantu cumi na babiri amashuri yize amashuri abanza yayize mu Gatanga kuva muri mirongo irindwi na rimwe kugera mirongo irindwi na karindwi amashuri yisumbuye yayize mu Gatanga ayiga no mu Kagogo ayasoreza mu Bijombo kuva mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani kugera mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane yize kaminuza igice kimwe yashyize mu Bubashi ntabwo yashobora gukomeza kubera ikibazo cy'uburwayi bw'amaso mu mutwe ariko yaje kurangiza kaminuza yiwe muri Nirake kuva muri bibiri yahize kuva muri bibiri n'umunani kugeza muri bibiri na cumi na gatatu mu ishami ry'amategeko imirimo yakoze yabaye umwarimu n'ubundi igihe cy'imyaka itanu yabaye umucuruzi avuye i Burundi ageze mu Rwanda yabaye umucuruzi imyaka nk'ibiri yatangiye umwuga w'itangazamakuru mu Rwanda no hanze kandi yakora itangazamakuru yakora itangazamakuru ryitwa ukuri umuseso umurage na Voix d'Amérique nyuma yaje gushinga ikinyamakuru cye bwite cyitwa imyaka migari yabaye umwavoka kuva muri bibiri na cumi na gatatu kugera mu bibiri na cumi na kane mu Rwanda yarabaye umunyamakuru wigenga aba n'umwanditsi w'ibitabo yatangiye ishyirahamwe ridaharanira inyungu ariyo bita action pour la paix la justice et le travail APT magambo y'igifaransa nyakwigendera mukuru amateka ye muri kuri maremare yanditse ibitabo yakoze inyandiko ijyanye n'ukuntu umurenge yatangiye intambara ya simba murenge kugira ngo yayanditseho birambuye abantu benshi barabizi kuko yagiye abivugaho n'igihe yabaga arimo abwira abantu iby'amateka y'umuryango mugari cyangwa se komite y'umurenge yagendaga ababwira uko murenge yaje n'ukuntu abanyamurenge bayirwanyije n'ukuntu bayitsinze yanditse igitabo kuri cyangwa se inyandiko kuri minisitiri de Katumbe yafashe abanyamurenge byabaye mu Katumba muri bibiri na kane inyandiko zinyuranye zivuga hejuru y'akarengane gakorerwa abo mu bwoko bw'abanyamurenge yabatijwe mu mwaka w'igihumbi kimwe kuri ubuzima bwa gikristo yabatijwe mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo irindwi n'umunani mu itorero rya sepake muri kongo nyuma yakomereje umurimo w'imana muri kadese aho yari umuririmbyi muri korari metero mukuru yari afite indangagaciro zamurangaga yabaye intangarugero mu gihe cye mu muryango wa bugufi ndetse no mu muryango mugari w'abanyamurenge mu buryo bwihariye yaranzwe n'ibi bikorwa bibiri yari umunyamahoro ntabwo bamuzi yari umuntu utuje w'umunyamahoro
ukunda kuganira atuje kandi akakunda kumva abantu atega amatwi umuntu uwo ari we wese akamwumva. Yari umunyempuhwe nyinshi kandi akagira n'urukundo. Ayo bavuze nk'abantu baje bafite urukundo nuko cyambere yagabyika nyinshi uko n'ubundi ufite umuntu ugaba ufite urukundo ufite ubuntu uko rero yagabyika nyinshi yari mu gusabana n'abantu bose n'abana bato bahuje kuko buri muntu wese n'urwego rwe bukuru yari azi ukuntu amufata n'ukuntu amuganiriza yari azwi no kurwana akarengane no guharanira uburenganzira bwa muntu muri rusange n'abanyamurenge ku buryo bw'umwihariko. Ubuzima bwe bwa metero bw'intwari bwaranzwe n'ubutwari dutanga urugero n'ishyaka ryinshi ku buryo yavugaga ngo uretse ijuru nta kindi kintu cyangwa utinda mwenge ngira ngo bimurangize neza. Ubwo rero yari atabarutse ariko tuzakomeza kumwibuka tuzibuka ibikorwa yakoze. Igikorwa cya rukuru ni igikorwa kiri beaucoup plus politique que religieux qu'on a vu. Yakoze ibintu bya politique cyane aritanga arandika aja mu binyamakuru arasobanura kuri za media muramuzi cyane. Uyu niwe rero twaje kwibuka ubwo butwari bwe kugira ngo urubyiruko dufite uyu munsi bagere ikirenge mu cye bigere ku mateka ye uwo niwe Dr. Kavoma yatubwiye ko ikintu cya ngombwa cyane ubuzima ari ukubona ubugingo buhoraho ubugingo bw'iteka. Yari umukristo yarasengaga njye twaraganira yari inshuti yanjye kandi aje kwitaba Imana twarabonanye turaganira cyane iteka niko tuzagenda bukuru azatubwira muntu azatubwira ko byamugenda tuzibuka byose ushaka cyane ubyemeye ariko niko hari igihe tubwira ngo nubwo se ibyo ngibyo ngo byanditse ntabwo ibintu byose byanditse mubanze ko tutakavoma bayibo ni iresime ni iresime y'ibintu byose ariko ikatubwira ngo nyuma ibitanditse nimundo kwenda ibitanditse ngo imana bishuriye kandi abagaragu bayo babahanuza byose ntabwo byanditse muri bayibo ariko biriya biba bitanditse ngo imana ajye ibe kwishurira abagaragu bayo b'abahanuzi bariya bahanuzi nyabo apana abahanuzi apana bariya bahanuzi b'ibihembo cyangwa ba prosesus ariko umuhanuzi nyamuhanuzi akagenda babitanga hariya rero njyewe mfite icyiza ko tuzabana mukuru tuzaganira tubwizanye amakuru atubwire none se ntabwo ufite amatsiko kuzamenya se baba ujya munsi uhenda i Roma ukanyura muri ka nyanja ikatoboka ukamara ukwezi mu nyanja byakugenda ute gute rero uwo taratuvuga mumenye neza kuko amateka Dr. Kavoma yavuze ibintu bikomeye cyane ibintu byose tuzabikuraniriza aha tuzabyumva binyure mu matwi yacu. Hari abantu bajya ngo bazasize umunsi umwe ngo bumve bageze mu ijuru ntabwo ari byo Imana yabwiye Mose ngo nikufite Mose ntiyari atwaye azageza ubwoko bw'Abisirayeli
nikufite kingo rambire umuntu akayamba abantu bakisinyota nikufite fite kingo kubite kuri ruta akagura ibi ni byose tuzabana tubibwirwa process uko bigenda kugeza twinjiye mwijuru mara bagurisha kandi bukuru turamusirikana kingo wari ariko njyewe kandi naramukunda yagiye yizeye yagiye yizeye afite oredi afite ubugingo buhora kandi mutekanyuza urakoze cyane reka mbasabe mwese ahaguruke mwe dufate ubutumwe twibuke metere ku ntwari twibuke ibikorwa bye yakoze irenge ibihumbi bwacu tukavuga ubukuru bwiza tukavuga ubukuru
tuzi tukamubwira kandi tukamubwira duhaye dusa nabi tuvuga umuntu ariho ndaza kubwira ikintu mbabwire yuko gukora ariho kuko mu cyicaro cy'isanzure ry'indwara kizasohoka abandi bazabapfa ariko indwara ntiziya zipfa zari zikomeza kubaho kubera ko Imana yigenga ibihe mureke tuyizere ndetse tumuyibunganye kandi bizashoboka hanyuma uyu munsi ko turibuka sindi gutanga impamvu zo kwibuka zose ariko ndavuga kimwe ni ukuzirikana nicyo tugiye kuzirikana icyo mvuga bose ngiye kuvuga ndavuga gusa ku gikorwa cy'umurage mukuru yadusigiye noneho ndajya kumuganisha gusa ku gikorwa kimwe cy'intwari ahangaha ndahita mbaza ngo ese intwari ni muntu ki intwari ni umuntu wese ubira umwete udasanzwe icya kabiri ni umuntu wese udatinya gushyira ubuzima bwe mu kaga nubwo yaba mu rupfu agakomeza icyo mukuru yakoze abatari babizi aho mukuru yari amaze imyaka yari mu rupfu hanyuma abasigayemo ubwo nari mvuze intwaro wari we hanyuma abasigaye bagira ibintu bazabavuga ku ntwari icya mbere bazabavuga bavuga ko ari umuntu wababereye ibyishimo ubundi byaba bikomeye cyane uwo muntu yahaguruka babandi imitima yabo igahumurika icya kabiri abikora mutima y'aba bantu bose bari mu kaga icya gatatu abo muntu uzasiga amateka icya kane ni umuntu w'ingenzi icya nyuma ni umuntu udasanzwe ubwo twavugaga ibyo abantu baza bavuga kuri wa muntu w'intwari mu ntwari habamo ubwoko bubiri bw'intwari habamo mu ntwari zibizi donc les volontaires habamo intwari zizi ko ari intwari hakaba n'intwari zigwirirwa n'ubutwari nimba hano batubujije gusohoka umuntu akarwana asunika batubujije gusohoka abantu bagasohoka uwo mwanya akoze ubutwari ariko yarangiza akagenda atazongera gukora ikindi gikorwa ni ukuvuga ko ubutwari bwamugwiririye nubwo tugiye kuvuga ntabwo ubutwari bwamugwiririye ni ubutwari yari afite kuri we kandi bwamurangaga mu buzima bwa buri munsi nta munsi n'umwe wakora atakoresheje ubwenge ubundi abantu benshi baza bakora ariko hakaba umunsi ubwenge butoroka umuntu ariko ikikubwira ko kuko nta munsi n'umwe atakoresheje ubwenge yagendana ikaramu n'agapapuro ahageze hose ukabona akuyemo agapapuro turi mu muhanda ukamubwira uti subaye iki ateka yandike ni iki ndatekereje akacyandika yarangiza kucyandika akaza kukijyana mu rugo akagira icyo akora ni ukuvuga ko mu buzima bwa bukuru bwaranzwe no gukoresha ubwenge hari ababuhabwa ntibabukoreshe ariko bukuru yakoresheje ubwenge bwe uko byari bikwiye hanyuma sinza kubitindaho nta kintu na kimwe ku bantu baba bagenda bukuru mwajyagaho impaka bibaye mugiye gushwana kuko abantu baza bashwana bukuru yari azi gusaba imbabazi ni ukuvuga ko bukuru mukwemera kwibwe yari azi imana neza kandi ikintu cyatangazaga bukuru abapasiteri beza bose nivuga pasiteri beza ababisima babaho ndivugiye gutyo ntiyage kubwira ngo n'ababi babaho yari inshuti yabo bukuru yari inshuti y'abakunda imana kandi akamubaha gusabana bakivuze umuntu wavuga ko bukuru atasabanaga atishimaga sinzi aho bahuriye ariko bukuru iyo cyose mu buzima bwiwe yarasabanaga hanyuma bukuru mu kudatinya cyari ikintu kimuranga bukuru wabonaga ibintu bibaye bukuru ukabona afashe agapapuro kandi karangiza kwandika bukuru agatinda gusubiza ndetse n'ururimi rwe ntirwihutaga cyane ariko yajya gusubiza agasubiza igisubizo ubona ko gushobora kumushyira mu kaga ariko akagisubiza kandi atahubutse yitonze yari umugabo ukunda ubwoko yari umugabo ukunda igihugu noneho intego yari yarihaye zari zibiri iyo twavuganaga buri gihe cyose yarambwiraga ngo nzarwanya umuntu wese ufite umugambi wo kurimbura ubwoko noneho icya kabiri akakubwira ngo ni wacu
nzarwanya umuntu wese ushaka gutupfura imurenge. Ibyo bintu byombi nta munsi n'umwe njye navuganye nawe atabimbwiye ko ari byo byonyine aharanira. Indwara yari afite buriya twirwane ni igice kinini cyane cy'umuryango wacu w'abanyamurenge, ariko bakoresha intwaro zitandukanye. Bukuru intwaro yakoreshaga ni ukwandika. Ugiye mu binyamakuru byinshi, Bukuru yasubije bariya bantu bose bageragezaga kuvuga amateka yacu bashaka impamvu zo kumvisha bariya kugira ngo igihe bashaka kutuyimbura bazumve yuko tubibanya gupfa ko dukwiriye gupfa. Bukuru abo bantu yagaze arwana no kuba amaso aho yari ahagaze akandika. Ibinyamakuru za televiziyo Bukuru akavuga aho yabwira ngo mugende mubabwirire, bagende babwire abansi, ariko bagende babwire n'abandi batumva ko kudutabara ari inshingano zabo. Akababwira ngo mugende mubabwire ngo niba atanadutabara Imana tugira izadutabara. Intwaro yiwe yarwanishije niho navuze ngo yarahagaze kuri bariyeri kandi yayigumiye ntiyigeze ayivaho, kandi Bukuru yaguye mu mwanya wiwe. Aho yari ahagaze ni ukugerageza kureba inyandiko yose isohotse kugira ngo ayisubize, ni no gushaka umuntu wese udahaye wumva ibyo bitubaho kugira ngo amwumvishe. Ikindi yakoraga Bukuru mu muryango w'abanyamurenge yari umujyanama mu nzego zacu zose dufite za zindi mbuze zatwirwaniye. Abantu benshi ntibazi ko cyangwa ntibemera ko uwo ari we wese ari twirwaniye, usanga kubyemera ariko ntusanga gupfa. Hanyuma muri uyu mwanya batwirwaneho nanze gufata ibinyamakuru byose, ibitabo yanditse n'ibindi byose n'ibi na za audio yatanze byose nanze kubifata. Nafashe dosiye imwe ni nayo yabi baravuga ngo iyi ngiyi, iki kiganiro nicyo ni cyanihinga ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu mu 2021. Niyo yonyine gusa nafashe kuko muri iki gice muri iyi nyandiko harimo ibintu 6 kandi byose bigaragazaga ko Bukuru yasezeye. Nuko gusezera buriya nasanze riza ribibanga kuri nyiri gusezera, rikaba ribanga ku babwiwe. Muri iki kiganiro Bukuru yatinze ku butumwa, yatanze ubutumwa ku banyamurenge. Ijambo rya mbere yahereyeho yaravuze ngo ntabwo tuzarimburwa twese, kandi ntabwo twese tuzava muri gakondo yacu. Byampaye kwibuka ikiganiro Visi Perezida Nyakubahwa Azarias Mbembe yatanze hari umunsi umwe w'abanyamakuru bamubajije atsobanura ibisobanuro byinshi, bakomeza baramubaza barambwira ngo hari ihame ryanditse muri Bibiliya rivuga ngo hari abo Imana izisigariza. Ngo arangiza arababwira ngo nubwo mubona duhagurukiwe atari ku ngo yonyine cyangwa dufite abanzi benshi, arababwira ngo ntabwo tuzarimburwa twese, ngo nta nubwo twese tuzava imurenge. Ariko aravuga ngo bushingiye ku ihame ryanditse muri Bibiliya. Umunyamakuru umugore waza umubaza aramubwira ngo ahita asubiza ngo Bibiliya ntayose. Azariyasi aramubwira ngo ndayizi. Uwo munsi Bukuru nawe yagarutse kuri iri hame aravuga ngo ntabwo twese tuzarimbuka. Mubona abantu bari Karima bahaye bicwa, mukabona abantu bari hirya no hino bari mu kaga mu rumuri, ntabwo tuzarimbuka. Abashaka kuturimbura ntibazabishobora. Hanyuma yatanze ubutumwa no kubaha akagombye kudufasha ntabwo ndi muvuge
ariko yatanze ubutumwa arababwira ngo nimuramuka mutanadufashije ngo twebwe ubwacu ngo Imana yacu izadufasha ngo abaririmbutsa amateka muri icyo kiganiro uzasanga yaravuzemo inganji yavuzemo muri byuba agenda avuga igihe Imana yagiye idutabara kandi ikadutabara abanzi baturusha amaboko. Nanone ikintu kindi yongeye kwibutsa yibukije twebwe anibutsa abanzi bacu. Abanzi bacu yarababwiye ngo ubwo yakoresheje abari bari hafi aho bitwa Red Tabara arababwira ngo nubwo twoshe ngo ntabwo muzaba abanyamurenge. Yongera abwira Mayimayi ngo ntabwo muzatura mu Rurambo ngo arangize arasimbuka ngo ntabwo muzatura mu Rurambo arongera arasimbuka ngo n'ahandi hose muri gakondo yacu. Aho ni muri iyo nyandiko yo ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu asoza ashimira twirwane umurage tuzamwibukiraho. Muri iyo nyandiko harimo amagambo atatu akomeye. Yaravuze ngo muhorane, duhorane n'Imana. Ubwo yabwiraga twebwe ngo duhorane n'Imana, arongera aravuga ngo duhorane amahoro. Noneho aha niho nza nibaza, iyo aza kuba akihari uzanshije wenyine mbaga aramubajije se uko kuravuga ngo duhorane amahoro twatewe, duhorane amahoro twahunze, duhorane amahoro duhoye duhamba, duhorane amahoro duhorane amahoro, ariko aravuga ngo duhorane amahoro. Uwo ni umurage, kubera ko amahoro nta handi yashinga aravuga ngo duhorane gakondo. Ibyo tuzahora tubimwibukira kuko ari byo yasize adusigiye atubwira ngo Imana yacu iza reka ntange buno butumwa. Hano twicaye muri iyi sare turi abantu benshi cyane, imyemerere ntabwo ngiye kuvuga yayindi imaze kuvugwa hano, ndavuga iya twirwane. Hari abantu bazi ko hano bari ko ntacyo bari bakora, ariko ikizari kubwira no ku munsi umwe ariko ntireka tubeho wasanga umuntu azize ko ari umunyamurenge nubwo ari Nairobi. Kandi nibo buri ibyo badushinja kuko yaravuze ngo ibyo badushinja, yavuze ibintu bitandatu. Muri ibyo bintu bitandatu agiye gusoza aravuga ngo ikirego kimwe gusa bataratureka. Yaravuze ngo batangira kudushinja badushinja ngo tuba tubasuzugura. Icya kabiri aravuga ngo bavuye ku gasuzuguro baravuze ngo ko baradushinja ko twahinduye izina. Noneho ajya kwibaza ati se ko twahinduye iryacu twakubizira ko tutahinduye iryabo, bibababaza kubera iki, bibavuna kubera iki ko ari iryacu twahinduye iryabo barigumane. Icya gatatu icyo babonye ko kidahagije bazana cya komine. Komine nta munyamurenge wayitanze, yatanzwe na Leta kandi ni komine y'abaturage batuye muri ako gace kose ka Minembwe. Icyo nacyo turagishinjwa gituma bongera imbunda, bongera n'imipanga, bongera n'abadutema n'abaduhamba. Icya kane badushinja icyo bafite mu nzozi zabo bavuga ngo tuzacamo igihugu. Icya nyuma badushinja ngo twatwaye ubutaka bwabo. Noneho ukibaza ko umuntu ugeze muri Kenya hari agace yazanye ko mu Gatanga, hari agace yazanye ko mu Ibogobogo, icyo badushinja ngo twazanye ubutaka bwabo hari ubwo twikoreye, noneho busigaye bugenda mu bikapu. Aravuga ngo iwe arabona ikirego kimwe gusa bisigaye ko ashobora kuzaturega, ngo ni ukuvuga yuko tutazemera ko bajya mu ijuru. Ngo mararibaza ati se noneho n'ijuru naryo ko bavuze ngo Leta ya Kongo inyantege nkeya, noneho n'ijuru naryo bazavuga ngo iyo Mana twagiye kuyibwira ngo ntibagajyeyo tuzabambura ko n'uburenganzira bwo kujya mu ijuru. Noneho ngiye kuvuga iki ngiki kugira ngo nsoze. Mu babyeyi bacu umuryango waguye w'abanyamurenge, tumenye ko aho duhagaze turi mu ntambara, kandi abantu bose ntibumva ntibuhagaza kuri muri iriya rembo kuko yari ahagazeho ryo kwandika. Ariko nanone hano turi hagomba kugira abavuka bakita ku mateka yacu, bamara kwita ku mateka yacu
umunsi ku wundi bagakora igikorwa cyo gusubiza ziriya nyandiko zivuga uko tutari. Ubwo nari mvuze kubaza cyangwa ariko buri muntu wese amenye ngo niba nitwirwaneho ngomba kugira n'umurimo nkora. Kuba twirwaneho mu ijambo, kuba twirwaneho mu isi, kuba twirwaneho mu kuvuga ntacyo bimaze, ahubwo uzamenya ngo inshingano zawe, umwanya wawe, ikivi cyawe uragutegereje kugira ngo imurenge hasohore kandi habeho kugira ngo abanyamurenge bazatwitwa. Hanyuma dusoje n'ubundi twifuriza umuryango gukomera n'umuryango kumenya ko icyo gupfuye kose tuyibeshye. Yagiye mu zindi ntwari zose n'abari inyuma abandi nabo bazagenda, kandi tumenye yuko icyo yasize akoze ntabwo kizasengwa n'umwanzi, kizahoraho kandi abandi bazaheraho. Murakarama.
murakoze cyane kandi gutinda Jacques Chaman ase twateganyije ko avuga Oscar Metroska ariko yarwaye ariko Jacques ni umubabare n'umubabare kandi generation yiwe Jacques ndamwita bike cyane kuko nagutunguye nawe tuganiriye gatoya amateka ye murakoze Amerika naik, Rusia naik, Amerika Australia naik.
ikinyura nikura ayo masaha nico tugabusazana nico tuyakora mu cyumusaza ariko kiraresha kuri twese igihe ntawe gitinya igihe ntawe gitinya cuba ukikoresha neza gusa kimuvuga ngo mfite iyi ntebe ngo igihe cya ndamutse kiragaruka oya igihe ntawe gitinya igihe cya ndamutse kigaruka ni ukuvuga ngo ibyo turimo dukora ubu ngubu don't expect ko tuzabikoresha icyo usubitse wagombaga gukora mu rugo biragoye kubikoresha kuko ejo naho hari inzu hari ibisabwa hari asayinimenti y'ejo ibihe pasiteri yabitubwiye aratubwira ngo hari icyahise hari igihe turimo hari n'igihe kizaza buriya kazoza kacu gategekwa n'ibyahise amateka twanyuzeho ntashobora gusibaho aya mfu niwasa adushoboza gutegura ejo hazaza hacu ariko ejo hazaza hacu ntiya mfu niwasa bwahise kacu ntabwo washobora guhindura uko twabayeho sinzi niba icyo kintu cyumvikana ejo hacu hazaza nta mfu niwasa yafite kuri pasa yacu ariko pasita yacu ifite influence kuri fitiri yacu reka nsubize neza kuri iri jambo ku isi yose nta bantu bapfuye ku isi kuruta abayahudi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na rimwe kugera mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine na gatanu iyo ni intambara y'akabiri y'isi hapfuye abegereye miliyoni zitandatu ku isi abayahudi bariya bariya tubona bariya tuzi hapfuye miliyoni zegere zitandatu approximately ariko uyu munsi bari mu bwoko bari mu mwuka ukomeye ku isi amerika ikomejwe n'abayahudi uburusiya bukomejwe n'abayahudi ubwongereza bukomejwe n'abayahudi ubufaransa bukomejwe n'abayahudi bahinduye amateka yabo bavuye mu bihe bikomeye kandi ubwoko bwacu ndabihamya mbagaze aha ntabwo turapfusha igice cya miliyoni simvuga ngo abapfuye ntibakeye oya ariko abapfuye batubere umusemburo wo kureba ejo hazaza kuko gupfa buri wese azapfa ariko icyo twibaza ni iki abasigaye turimo kubaraga ni iki twebwe abariho turimo dutegurira generasiyo ivutse buri munsi kubera ko umwana uvuka uyu munsi arengana kubera ko yavukanye izuba rirerire ntawe uzumvikana ntawe usaba kuvukana izuba rirerire ntawe usaba kuvuka asa uko asa imana yabibazwa yaturema amateka yacu tuyazirikane twebwe bari hano Nairobi simvuga bari hanze abarimo abari hano tubizirikane abari abari ahandi bazirikane amateka yacu agomba kuremwa kuko ni amateka arubakwa duharanire kuzaza umusaruro igihe dufite uri hano uzaza umusaruro igihe afite muri amerika uzaza umusaruro igihe afite uri muri congo uzaza umusaruro igihe afite ejo hacu hazaba heza kuko harategura ntabwo ari ikintu kizatubwira nk'inzu ngo bitubwira refitiri se prepare imana twihanganishe imana dukomeze ibihe turimo kunyuramo birakomeye ariko tuzaza umusaruro igihe kiri imbere yacu kuko ni amahirwe turi imbere buri wese yayabyaza uko atekereza imana iduhumurize amahirwe ushatse kuko bashyize aho n'abavuga ijambo ryiza ry'imbere uduhaye turimo turasoza kandi mu by'ukuri tubahirije igihe tuba twateganyije gusoza saa cyenda muri saa munani n'iminota mirongo ine n'itatu kuva ngo turacyari igihe cyacu abantu bazi kubahiriza gahunda rwose turagerageza mubabare kugaruka hano hari ikintu nari nategereje kuvuga hari
Ibihe bibi bishobora kubagwira mukananirwa kubikumira
warundi muzananiwe gukomeza kubyamagana icyo mukuru yakoze ntikirarangira yarangije ariko twe tukiriho tukomeze twamagane n'ubundi ibyo yakoraga tukikomeze ndatinze reka mpamagare umuyobozi wa Siberka ndabaramiye cyane Mike Tu es mauvais, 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 t
adresse ya bukuru suko nari uzu matwa ariko hari nahangaje kwibonera tuzaganira narabishakishije bisanga ndwanye nabiyano bazwe kamiroshya gaba bizage bahe bisanga ndarwaye ariko ngaba kunawe bonyeso tuzaganira cyo zongeza ubushye sima mu zitu uja kurangiza ngabagabo abanye mirongo ngaba pastor ndashaka kubasaba mwebwe hari umushaka mesaje batanze hano tubifuje nanjye muzo kumata kandi ndabakumbuye imbarutse ndaba pastor mugenzi wanyu ndabakumbuye nani nabiteganyije ndabakoza gusa muri Shalom ni kapo nari kifasha ariko nuja kumbakanya gatoro nanjye mwongera ndetse kandi ndabakumbuye gatatu muzo bisabisha ngabanza mwebwe mugire umutima kujya mwanashobora ngo tugire umutima wa Kristo Yesu ugire umutima wa Mungu mushakishe umutima wa Mungu reka abakristo bo kureba bishyira abantu nyarwanda bo kureba bishyira abagabo no kumva bo kureba bishyira abantu abagabo bikigere kuri ukuri kurabuze kuko ukuri kuri iyi miryango yose yari y'abanyamurenge abagore n'abana n'abagabo n'abandi ntibabikunda ukuri ariko gukora n'ishuri ryazize ukuri azize ukuri murakoze cyane ndabashimiye ndabashimiye icyo nshimiye hino ni uko mpagaze naje kuri uwo munsi ngaho kuri iyo cyapa twakurikiye Ya rero twari byanga abanye murenge busimo rusange biteraniye uyu ni umunsi udasanzwe ku munyamurenge uwo ari we wese wihari guhumeka utekereza ubwoko bwacu ndetse n'akaga turimo twari yagerageje kurwana yahagazemo neza nk'umugabo ibikorwa byiwe zose twari sinari muzi ariko nkumva namubonaga gake i Kigali mubona ari usanzwe maze kugera muri kino gihugu nibwo nabashije kumenya metere twari uwo ari we ndamuvugaho gato tange mesaje usoza mu 2009 navuye hano twavuye hano turi abagabo bane bibogobogo ndetse na minembwe muri kiriyati wacu hose inka zitaga isukura mu Rwanyintare tuvugana kuri telefone akadusaba ngo abari hano dufite ubushobozi bwo kwemerera bwo kubafasha hariya kubwira ngo inka zisukura twagiraga intwari abimbwiye mbibwira abandi twari turi kumwe ariko ubyumva ntabwo wabihaga agaciro kumva umuntu uri mu gihugu hariya kuko arasaba umuntu uri mu mujyi atuye imbaraga zituma ikazisohora abo nabigejejeho barabyakira barabyumva tubisaba ababyeyi bacu abashumba bari hano bamuzehe naba Bishop Simon naba Victor tubikorana mu inama turabyemeza izi mbaraga basabye byanze bikunze izo nka zisubira kubitekereza nta buryo bundi ibitekerezo byacu bya kimuntu nta kumwumvaga ko ari bugiye gutanga uburenganzira inka ziri mu minembwe inka ziri mu bihugu zisubira tugenda twagurutse hano turi abantu bane je n'uwitwa pasiteri Munigantama Sebatware twagurukana na Gasake twagurukana na James tugeze i Kigali
umuntu wa mbere nagishije inama uburyo turi bubikore ni nawo munsi wa mbere nicaranye nawe ni nawo wa nyuma nicaranye nawe ni metero mbona ni umuntu uvuga usa n'udatwaje uvuga yitonze pe ariko ibitekerezo bimuvamo byubaka bihanitse agira inama arakubwira ati muvuye iriya muri bake uburyo mwabiteguyemo twari twateguye igiterane ariko cya reconciliation duhamagara abashefu ba ruguru n'abapasiteri n'abandi tugiha umupasiteri witwa gasita uba bukavu nk'uko pasiteri kiyana se ni mukizi nayo aba ariho tumushaje turamubwira ati wowe ibindi bisabwa byose ubitubaza ariko ni wowe tubihaye arambwira ati noneho kugira ngo bigire isuku hamagara abashumba bari hano i Kigali abimfashamo ampa umurongo duhura n'abapasiteri bari 15 barimo apotre ndetse dusanga na eveke yari i Kigali icyo gihe gapango tubana mu biganiro icyo twifuzaga twakibonye n'igisubizo cy'inka gusuhura nabonye isura yacu aho maze kuganira nabo turagenda ari baraka ngo dushike twahurirana n'ababembe abashefu abapasiteri babo igiterane kikaba ku manywa umugoroba tubamateriye abantu bakaganira twarangiza tugakoza ibitekerezo usanga abashefu muhire bamanutse barwanya itaragi harimo twaje kwava batanze uburenganzira inka zose zirasohora ibyo dedikesha metere bukuru watanze n'inama umusanzu metere bukuru nk'uko umusaza yari abivuze n'abandi bagiye babivuga yakoze icyananiye abagabo benshi ubu kugira ngo mpaguruke mu wanje mfite umuryango mfite umudamu mfite abana mfite abo tuvukana ngo nje hariya nihandagaze mvuge ntiyame ikintu mpamvu nagifitiye ubwoko akamaro mbivuge mbateteye rwane n'umwanzi uhaje kwica umunyamurenge bifite abagabo bake wenda n'ubu barahari n'ubu turabizi ko bahari ariko babikora ni bake twari rero yari muri aho adatinya atareba umuryango avukamo atareba kwa sebukwe atareba abishwe atareba yarebaga ikintu gifitiye ubwoko akamaro abacyaha agaciro nubwo tutakiri kumwe turabimushima yahagaze neza urugamba rutari urw'amasasu ariko kandi rufite imbaraga kurusha ariya masasu twumva tubona sinzi ko hari urwandiko rwanditswe ku bwoko bwacu ukuri ngo areke kurunyomoza abenshi abayobozi ba Kongo bavugaga nabi ku bwoko bwacu bacecekeshejwe na metero bukuru yigaga umukongomani uwo ari we wese akamumenya akazavuga na sekuru akavuga na nyirakuru akavuga n'aho akomoka n'ibyo yavuze akabinyomoza bigatuma wa muntu aceceka atongera kuvuga ku bwoko bwacu atongera kandi kurema ibindi bishobora kutuzanira ingaruka yari umugabo bukuru burije yararambye ukurikije igihe yatangiriye n'aho yegereye yararambye kuko nta wuzi ukora biriya wabirambiremo abanyamurenge baza baca umugani bakavuga ngo nyina w'intwari niwe urira mbere y'abandi bukuru ababyeyi abanyamurenge twari twaratinze kurira kubera n'intwari ariko ntacyo yasize
ibyo yavuze bizaba kobera mu bunyene n'ibindi turabitegereje ibyo dokiteri yavuze yavugaga ibihari yavugaga ibyatambutse akavuga ibihari ndetse akavuga n'ibizaza bukuru uyu mu yandi magambo yari n'umuroyi reka ndeke kumwe tumuhanuzi yari n'umuroyi reka mvuge mutyo ibyinshi yagiye avuga bihari bitegurwa bizatumaho abenshi batabibona batanabizi batanabyumva kumva ko ari uburyo nyine bwiwe kuko biravuga nyine atagihari ukuru rero mu rwego rw'ubwoko bwacu turamushimira nyemerera subira ntange mesaje ubona guhagurutsa abasenga kugira ngo ndebye kuri gahunda mwari mwampaye 30 minute nyigabanye n'uriya mugabo ntiragera nakurikiye kuri gahunda oke nyemerera rero subira hariya nizere ko ntatinze uwatinze ahubwo kuko nyine turabiteramo urwenya uwatinze ni umugabo yasobanuye umuntu wese uhavuga ko aramusobanura ibyo avuze ku mwanya kugira ngo nsoze mesaje yanjye oke icyo ngiye kuvuga rero numvise na shane yabikozeho ni ibijyanye n'amakuru metere mukuru yari umunyamakuru kandi yatangaga amakuru y'ibihagije kutubaho nta makuru yatanze n'umunsi n'umwe yageze ingaruka ku bwoko cyangwa se afite kuzagira ingaruka ku bwoko ntayo ndagira ngo nisabire abana bacu ubu nyine b'abanyamakuru bahari dutuze si byo ibyo tuganira byose turi mu rukundo nta kibazo abanyamakuru dufite ubu nyine abenshi ntabwo bazigiye abenshi banabikora bitabarimo wenda babikora ari inyungu zabo ku giti cyabo kugira ngo baronke amaviyuze n'ibintu ariko ntibamenye ko bifite ikibazo gikomeye n'ubwoko bwacu ubu nyine niba hari ikintu gishingirwaho nta makuru yatanzwe nta makuru yavuzwe nta makuru mwabonyeje ubundi abatanze ariya malisite y'abanyamurenge hariya ubu nyine ba bandi bamwe barafashwe barafunze twabitangira ishimwe kubera yuko mu byo yari yakoze ntabwo byari bifite ishusho nziza ariko ndasaba abanyamakuru bacu mpereye kuri aba nk'aya mbona hano mu makuru mutanga uze ubanza usesengure umenye ko se n'amakuru ngiye gutanga afitiye ubwoko bwacu akahe kamaro kuko niyo abanzi bashingiraho benshi niyo bashingiraho bavuga ngo dore bino bintu byakozwe n'ibi n'ibi kandi byatanzwe nabyo icyo ntagitambutse ikindi hano hanze murabizi ko imihana yacu yose yasenywe yose nta muhanda w'umurenge utaragezweho nta muhanda w'umunyamurenge utarahiye nta munyamurenge utaranyazwe nta munyamurenge utarapfushije ariko nk'uko iyo duturanye n'ibihugu byose twegeranye biga twaje tuzi ko biri butube hafi bidutabare bose baratuma ariko guhera hano iwacu ko bararwana n'ikintu twumva ko ngo duhaguke ngo dukore manifestation mpereye kuri ba banyamakuru maze izina ry'umunyamurenge ntitwemere mube ba bandi metere mukuru yasize ntimwemere ko izina ryacu rikoreshwa ku nyungu z'undi muntu witwikiriye ikindi kintu tuzi cyangwa se wenda utazi umunsi kaminzo bapfa umunsi bamutwika umunsi bamurya nta wundi muntu usize umunyamurenge wamuvuze wamuvuze wasekuje utabaje ariko ubu nyine ko barakoresha izina rya kaminzobe
kunyungu zabo bwite mushaka kugeraho bitwikira izina ryanjye bitwikira ibyatubaye tuje mu muhanda hano kubera kaminzobe ariko hari ikindi kije hari kubera ko tutahagusobanuza kubera ko bataje wamuza umusiba ejo nari mu nama yacu nsanga muri twe hari abanyamurenge batwakiriye bumva ko bagomba kubishyura niba ufite umwana akakubwira ko nibumva hari manifestasiyo igiye kuba muri kino gihugu bamagana ibiha bibera ku butaka bwa Kongo ubu nyine niba akikumvira uzamubuze mubwire ngo ibi nta nyungu bifitiye ubwoko bwacu bw'abanyamurenge nizere ko twabyumvise ibyo bihabe bamurabizi birahari barahagurutse ariko kandi nizere ko mu makuru dutanga n'ibyo tuvuga tumenye ko ibidufitiye akamaro tuzirikane n'ibyo ntwari reka nsoze nshimira abayobozi turi kumwe ba mitorite nababonye nabonye cyemane munini nabonye cyemane gisisi sinzi niba hari abandi bari hano ariko nabo bakorana bose bari hano turabubashe kandi turabashimiye kubera ko mwaje abashumba inzego zose twazibonye mwakoze ndetse n'abayobozi b'imiryango twababonye mwagize neza kuza kwizihiza uyu munsi dogiteri yavuze ngo ntabwo twaje kwibuka mukuru ahubwo twaje kwiririra nje ndatekereza ko ibyo twaje gukora ni ukwibuka n'imirimo mukuru yakoze icya nyuma nsoreza ni umusabe ngira ngo bwasabye pasiteri ariko kandi intwari hari uburyo yibukwa ubu biracyari mu ntangiriro kandi turi mu buhunzi intwari iyo yibukwa wenda ntitwahana ba nyirarume n'abandi bitegurwa mu rwego rwa kinyamurenge ndasaba ba muyomba kandi ndabizi ko ndabifite si no kubibutsa uyu metere ntwari yavutse mwageze mu gishobora kuvuka iwanyu ubu muyoboro wo kugira ngo akiwanyu ariko ni uw'abanyamurenge uw'abanyamurenge hano baramwibuka ibyo yakoze ntiyabikoreye abatwari ntiyabikoreye abahashumba ntiyabikoreye abo mu karere yari atuyemo ntiyabikoreye abanyamurenge ni nacyo yazize kubera iyo mpamvu rero uzamuzibukire n'ubundi mwari mwaramuzibukiriye umuhe abanyamurenge utegereze ko wenda umusore wavuze ngo nibibagire mubahe abanyamurenge n'ubundi mwari mwaramutanze n'ubundi mureke ibikorwa byiwe bikomeze bivuge wenda ishusho y'ubutwari bwiwe ntawuyipfunyika nta n'uwuyisha nubwo muvuga ngo nimugikora tujuru tuzaza twumve ko atari ko mwagikoze cyakoze abanyamurenge mu gusoza rero kugira ngo umuyobozi wa gahunda hano yavuze ko abantu basenga basengera ubwoko ariko kandi hari soda yateguwe n'umuryango n'abandi bafatikanije iri hano ndagira ngo bari gutura usabire ubwoko aze no kwibuka gusabira iki kinywaje kugira ngo gitange ariko kandi kugira ngo bigire isuku wenda mubanza mukareka kugitanga kugira ngo ya masengesho yasabwe ari yabanza kugira ngo tubashe kuza gufata icyo kunywa mwakoze rero ukuru ndetse n'ubwoko muri rusange twifurije amahoro y'imana ndetse n'aho ari nabo tuzi ko bimerewe neza n'umuryango turahari muho murebe simo mwapfushije hapfushije umunyamurenge ariko kandi ntiyapfuye kuko imirimo yakoze iracyavuga murakaga imana murakoze cyane ariko cyangwa rero buriya mubwire nyakubahwa cyangwa ntabwo ari ukuguhagarara hejuru umuyobozi kandi ubuyobozi bwose bwakumva